ku ishuri tv isoko y'ubumenyi bugezweho ni cano twiyemeje kujya dusangira namwe bakunzi bacu kubijyanye n'ubumenyi bbwahisiigeze muri rusange aba mu buzima rusange ndetse n'ikoranabuhanga by'umwihariko kuri uyu munsi dufite isomo ridasanzwe nk'uko benshi bagiye babidusaba bati ku buryo ushobora gusoma aha whatsapp ariko ukazisomera kuyindi telefone cyangwa se ukazisomera ku yindi mashini dufite uburyo bugiye butandukanye tugiye gucamo ndagusabye ntuze gucikwa uburyo bwa mbere uburyo bwa mbere ni uguhuza telefone na nibwo tugiye guheraho hanyuma icyo gihe urafungura telefone yawe umara gufungura telefone yawe ubizi neza ko muri telefone yawe harimo apulikasiyo zigiye zitandukanye ariko ngenda gusaba kureba kuri apulikasiyo ya WhatsApp iyo ariyo yose waba ukoresha murabizi neza WhatsApp ifite ubwoko bwinshi ukubwira ngo nkoresha uburyo runaka bwa WhatsApp nk'uko twagiye tubibereka mu mavidewo dushyira hano ku ishuri tv kugira ngo musobanukirwe ubundi n'izo WhatsApp zitandukaniye hehe hanyuma nurangiza gufungura WhatsApp urajya ku tudomo dutatu iburyo hejuru hanyuma hari ahanditse new group broadcast link device start message ndetse na setting hanyuma hariya niho ushobora kugira byinshi bigiye bitandukanye nkuko nyine tugiye kubireba mbibutse ko hariya hanyuma handitse ngo setting hariya ni ahantu ubundi setting mu kinyarwanda tuvuga ngo nigena miterere nigena miterere murabizi telefoni igira setting none na whatsapp umubonye setting yayo ntukemerere umwana ajya muri setting iyo ariyo yose niyo yaba setting ya computer mu by'ukuri niho hantu ashobora kugena imiterere runaka ugasanga telefoni irakwamye cyangwa telemashine yawe irakwamye cyangwa se ashyizemo ibindi bintu utifuzaga murabona nko muri setting ya telefone cyangwa ya watsapu runaka habamo akawunti catsi notifikasheni sitorerigi data hepfo n'ibindi bitewe na watsapu urimo urakoresha hariya rero ushobora kwinjiramo ukagira ibintu uhindura bigahita bigira ingaruka runaka kuri watsapu bitabujijwe ko hari n'ibyiza ushobora guhindurira muri setting ariko icyiza ni ukubikora ubisobanukiwe nicyo rero nshishikariza n'abantu nyaboneka ntukihutire guhita ujya muri setting reka twikomereze setting isi yo tugiye kunyuraho ahubwo ndagira ngo dusubire inyuma tujye kuri ya watsapu yacu isanzwe ako kariya gace mbonagira ngo mbasobanurire ko setting atari ahantu nyine ho gukinishwa twongere tujye kuri twa tudomo dutatu tujya ahantu handitse linked device nujya ahantu handitse linked device uraza gusanga ijambo ryitwa ngo use watsapu onu other devices bibutse ko device ni igikoresho nk'uko wavuga telefone cyangwa computer ni ukuvuga barimo kutubwira ngo dukoreshe iyi whatsapp ku yindi divayisi turamutse dukanze hari ahanditse ngo link e device twaba duhuje whatsapp iri kuiyi telefone n'ahandi hantu hariya rero bitewe na telefone uri gukoresha bashobora kukubwira ngo ubanze uyanirokinge cyangwa uyifungure ukoresheje urutoki cyangwa ukoresheje pini nk'uko bisanzwe nk'uko usanzwe nyine ukoresha telefone yawe hariya warangiza iyo umaze kuzuza gushyiramo pini cyangwa se ukoresheje urutoki ngira ngo telefone zimwe na zimwe zigiye zifite inyuma aho ushyira urutoki igafunguka nizo zisa naho zirebwa ni notifikashoni ariko n'ahandi ushobora gukoresha pini uhita ubona akantu k'agakamera uhita ubona akantu kameze nk'agakamera kagusaba gukamera icyo gihe ukiri kuri watsapu mu mbabare ntimubyitiranye na kamera isanzwe ya telefone ahubwo iyo urangije gushyiramo hariya pini cyangwa se ugashyiramo urutoki nk'uko babitweretse ushobora uhita ubona akantu kameze nka kamera nk'uko nyine muri videwo nk'iyi biba bigoye kugira ngo tubereke iyo kamera uburyo ihita ifunguka ariko iyo urangije kubona ako kantu kameze nko gukamera inyuma kuko n'ubundi ni kamera y'inyuma iba irimo ifotora ariko ntabwo urasobanukirwa ikiri gufotora nibyo nyirango rero nkwereke muri iyi videwo icyo gihe twari duhereye ku buryo bwa mbere bwo guhuza telefone ugasoma watsapu ziri kuri telefone ukazisomera kuri mashine uhita ujya kuri mashine ugashyiramo webu akadomo watsapu akadomo komu icyo gihe warangiza byumvikane ngo ufite konegisiyo kuri kompiyuta yawe ndetse ufite na konegisiyo kuri ya telefone ahangaha ubikenera cyane cyane nka cya gihe uri mu kazi uri gukorera kuri kompiyuta udashaka gukomeza ureba kuri telefone buri kanya ugira ngo usubize amawatsapu iyo urangije rero gufungura iriya webu watsapu icyo gihe bakwereka iriya kode murabona hari ahantu h'umukara hagiye harimo amabara y'umukara n'umweru niho werekeza ya kamera ya telefone hanyuma wamara kuherekeza ya kamera ya telefone ukaba uri gukora icyo bita gusikaninga gusikaninga wibutse ni uguhuza ya kamera ya telefone ya yindi yifunguye gihe turi kuri watsapu hanyuma ukayihuza n'iyi kode iri kuri mashine umeze nk'uri gufotora iyi kode hanyuma icyo gihe mashini ikora ihita ifata za watsapu ziri kuri ya telefone nawe ukazisomera hano kuri mashine kugira ngo murabibona ko bihise bikunda icyo gihe barakubwira ngo ukipinge telefone yawe ibe iri konegitedi ibe iri konegitedi kuri interineti kugira ngo bitaza kugira ingaruka kuri iyi watsapu iri kuri mashini ngira ngo rero watsapu muraziruzi mu kuboko kw'ibumoso hirya ni uko wenda nazihishe kuko ni ibanga nyine hanyuma ariko ari izawe wahita uzibona nk'uko ziri kuri telefone bivuze iki bivuze ko umuntu ashobora kuza agafata telefone yawe hanyuma agahita asikaninga kode iri kuri mashine ye icyo gihe akagenda akicarira nk'iriya agasoma ibyo wandikirana n'abandi wowe utabizi ariko rero mukanya naje nkomere uburyo ubikumira kuko hano ku ishuri TV icyo twiyemeje ni ukubagezaho ubumenyi budasondetse ni ukubagezaho ubumenyi bufatika icyo gihe iyo ugarutse kuri telefone kuko wa muntu yarangije kuyihuza na mashine mbibutsa ko ubu ari uburyo bwa mbere mu kanya ndaje mbere ku buryo bwa kabiri icyo gihe bakwereka apulikasiyo bakwereka ahantu handitse ngo Google chrome Windows niba ari google chrome yakoresheje bakakwereka ko telefone iri gukoreshwa mwibuke ko bwa mbere hari akamenyetso ka gokoro cyangwa ririya ijambo rya gokoro ntabwo ryari rihari iyo uri kanzeho bakubwira ibintu bibiri barakubwira ngo log out cyangwa cross icyo gihe iyo uroginze out biba bivuze ngo wa muntu umwimye uburenganzira kuri ya mashine ye bwo gukomeza kugusomera whatsapp hano rero hari abantu batabizi agakomeza agakoresha whatsapp ye atabizi neza ko hari undi muntu wajyanye ya whatsapp ntabwo bigira ingaruka kuri whatsapp uri gukoresha igihe icyo ari cyo cyose utari wamwima uburenganzira ngo kandi hariya handitse log out icyo gihe urajya wandika message nawe azibone n'uwohereza odio azisome azumve n'uwohereza amafoto ayabone kuri mashini yiwe ngira ngo rero ni ibintu byo kwitondera niyo mpamvu uba ugomba gucekinga watsapu yawe ukareba niba nta muntu wayijyanye icyo gihe biragufasha ku muntu utabizi rero nyine utabizi ngo yicwa no kutabimenya arakomeza akikoreshereza watsapu atazi ko hari undi wajyanye kopi yayo kandi wa muntu wajyanye ya kopi aba ashobora no kureba mesaje wandikiranye za kera ukuvuga mesaje zose uzi ziri muri whatsapp yawe utigeze usiba icyo gihe aba ashobora kuzibona igihe rero utakoze iriya logouti bivuze ngo uracyakoresha whatsapp yawe ndetse nawe aracyakoresha whatsapp yawe aracyabona ibyo wandikirana n'abandi aracyabasha kumva amaodiyo aracyabasha kureba amafoto icyo gihe iyu ukanze log outi ya watsapu iyo iri kuri mashine ye irongera ikamwereka kode bivuze ngo umwambuye uburenganzira twihuse turebe uburyo bwa kabiri ushobora guhuzamo iyo watsapu mwese murabizi iyo dushyiramo watsapu muri telefone hari kode batwoherereza watsapu impamvu itwoherereza iriya kode ni uko ibigira ngo irebe ese uyu muntu uko ashyizemo nimero ya telefone runaka iyo nimero ya telefone niwe uyifite icyo gihe iyo uyifite uhita uyireba muri telefone hanyuma ukuzuzamo iyo kode cyangwa ugakanda kuri linki baba baguhaye icyo gihe ugahita ukomeza n'ibindi biba bisigaye kugira ngo whatsapp ibe yinjiye muri telefone yawe ariko rero uko iterambere rigenda rifata indi ntera ni nako hari abateka mutwe bagenda baryisha inyuma hari igihe ujya kumva kumva umuntu araguhamagaye ati hari mesaje yohereje iwawe message uri busange yanditseho ngo whatsapp iyo message niyange nyaboneka reba imibare iri muri iyo mesaje uyinyoherereze icyo gihe nawe rero nimpuwe n'ubwuzu bwinshi ukihutira kureba iyo mesaje warangiza ukamuhereza iyo kode biba bivuze iki biba bivuze ngo utanze watsapu yawe kubera ko wa muntu yarimo arashyiramo nimero yawe muri watsapu kugira ngo ayitekereho umutwe arangije kode watsapu wa kampani ya watsapu yohereza kode kuri simukadi yawe kubera ko simukadi yawe nimero nizo yujujemo kandi simukadi siwe uyifite ni wowe uyifite icyo gihe rero nawe ukihuta ukamuhereza kode icyo gihe bivuze ngo uba ugurishije watsapu nibwo rero uzajya kumva wumve abantu batangiye kuguhamagara bakubwira bati nyaboneka hari umuntu wabaye iki wabaye iki ko urimo uratwoherereza ama utubwira atubwira ko uri mu bitaro cyangwa utubwira ko wahuye n'ibibazo runaka ukumva abantu bagize impungenge z'ubuzima bwawe kandi mu by'ukuri nta kibazo wifitiye ahubwo bagutetseho umutwe hari umuntu wibye watsapu yawe ni ibintu bikunze kubaho cyane ni ibintu bikunze gukorwa cyane ariko kandi tugomba kwitondera kugira ngo uko iterambere rigenda rifat li, ndi ntera nyaboneka ntitube injiji ngo dushukwe n'abantu runaka bagambiriye kugira ngo batubuze uburenganzira bwo gukoresha social media cyangwa zikoreshe mu buryo bugiye butandukanye nugume hano ku ishuri TV te tuzagenda tukumenera amabanga utaruzi y'uburyo bwo gukoresha kompiuta <laughs> cyangwa na telefone ku buryo udasho ushobora guhakingwa nyine mugani n'abantu babateka mutwe bagiye batandukanye niba wumva ibiganiro byacu bikunogeye kandi bikaba bihariho hari uburyo bigufashamo bikongera ubumenyi wajya wibagirwa ngo ukanda sabusikurayibe ni umusanzu wawe ukomeye ndetse ukande na layike kuri iyi videyo ndetse n'izindi videyo zigiye zitandukanye ukomeze urebe videyo zacu n'ushaka kujya muri gurupe ya watsapu utwandikire kuri nimero uruzi kuri sikirini yawe turabashimiye cyane mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mudushyigikira kugira ngo ntidugacike intege imane umugisha